Koronel uhendesha kubwawe mu myumvire yawe mu misokoro ya wumva intera hamwe ni muntu ki dushushanyiriza duhishusho mbonera utwereke ni muntu ki ateye ate yego komerezaho yego koronel ako ziri antera nizo zokurikira tuzazirafsa ye nizi intera hamwe ni bapadiri ye ngo Ngo Coronel, ngo? Bingi ngabite kerezo. Murakoze cyane. Sawa sawa. Kerezo ryabo. Ngo? Coronel ruhindishe. Amaze rero. Yego? Naba kutumwe reka mbabwire. Urababwira iki? Babwire. Iriya ntamba. Ya Kongo. Kerezo ry'umuntu. DRC. Gute sobanura zero naba kutumwe reka mbabwire iherezo ryanyu rikorera gere iherezo ryanyu iriya ntamba izogera ku iherezo ry'umuhutu diara si Kongo iherezo ry'umuhutu wingi ngabitekereza bantu mu gutu ba FD ohera izaherera ku iherezo ryabo ntamba zohera Kamisi we urumvishe koronel uhendesha w'umurenge uko avuga abantu uko abafite imigambi nka koronel yakabaye abasigasira wora bumvutura mwumvute urongera hiki kubyamaze kuvuga urababaye Urambajije akomeza bagunyuma ya umfana ibyo ngiye byanyumuza naho ugiye kumera nka babandi bavuga ngo hari bongo abatutsi beza n'abahunda abatutsi babi ariko uri yenye pima muke kupimije kino bwo mubona ama beza n'abaka ari we Koronel barakubaje ngababwire bine icyaha n'uko kore abagande barabagande barabaki ani gatozi mwisha abantu muri inkotanyi muza ngo Urababaye we koronel uhindisha kamisi n'ubwoko bwawe ubura muziziki uba bataraba ubwoko nk'ubwawe nk'ubw'abandi bose nk'ubwa kamisi w'umutotsi unawe ukaba uri we n'abandi n'abandi umuntu uzamuziza uko abona ibintu imyumvire ye nono uhite nawe uvuga ngo ni mubi ngo ni iki n'iki n'iki koronel uhendesha ibyo bintu uvuze koko reka katwumve kamisi cyabivugaho nawe uze gukomeza utsindagire byawe ibitekerezo byanyu mwese tubumve bayoka isi yose bumve mureke mvuga no magambo ndababaye yego kamisi ni umuhutu mubi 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 ngo Kamisi n'umugome gute aho ni zera ngo bazaruhinde nanzo
kwamba kucyo ndi ho kwamamaza amoko yego kamisa nayisha ngavuka mu batusi mureke mvuga no magambo yego yavuge kamisi ni umuhutu mubi koronel ruhindisha ni gutukunda mu damu wa kamisi inairobi nono kavuga ko wangu mugabo we ibyo bintu byawe bimeze bite urugo rwabo urwinzire rute yego yego nushe n'urugo pe n'urugo ngo n'urugo singukunda zavugana na madamu wa warupfu urugo rwawe ariko we singukunda umwishurupfu umva yuko bakujya inyuma bakagukomera mu mashyi ngo bavuze ubuhutu n'ubututsi ari abatera imbaraga FPR bigume ku butegetsi yee ese bundi kami ndakwirukanye mu Rwanda ngo uramubaza zatuvuga dusubire ninde wakwirukanye mu Rwanda baramuvundukanye amatswa kubera iki ngo amagara twitabe aho ni zareka ngo baze ruhindi rero ushaka kunyite ko ndi n'umutwana ushaka kunyite ko ndi ibyo ushumbura ishaka byose iyo muvuze ubusobanuro bw'ibyo mu muhora mwamamaza byamoko yee nuko katazimeze koroneli ruhindisha ngo ntuzica kamisi yego yego ngo ntuzamwica kamisi ngo koroneli ngo shaka kucumugara wasinzana mwica sinzana kwica nawe ntuzamwica urishira mu mutego wowe uhindisha aritega urishira mu mutego wowe utazi utazi hari naga mitego ukubikenda na gatandatu kaina handi mwica amagamba amwe numvishije kame yego topis tuwimana umvisha ibyo koroneli ruhindisha avuga yego rabyongera hiki ra commenting ute halo yicuza yego mubwire mubwire koronel afite amahirwe mu bantu ruhindisha twabushyira mu bantu bazima ariko nibihinduka utaravuga icyo kintu ruhindisha aranga kubwiye ye kuratsanya ubwenge ruhindisha uramubwiye kuzajya mu bantu abyiyemerera mbese waje uvuga iki ruhindisha ufite amahirwe mu bantu ruhindisha ufite amahirwe mu bantu nizi saha uvuze uti bose mumbabarire nakoze ibi n'ibi n'ibi ntiwumbabarire ruhindisha twabushyira mu bantu bazima yego kabumwumve kabona pfa ubu
Abe FPR inkotanyi. Inkotanyi. Ni igihugu cyane ubono kugimeza. Zibwira ariko. Bara abantu bakwicara mu cyondo, fundenye bari ni cyondo. Ukava ngo ni akivamo ntagihagurukamo kikababara kikagera gahinda. Bwira mu cyondo. Bwirizo inkotanyi. Nuko mumeze. Komeza ubabwire. Ngo babwire ariko komeza babwire abo BFPR inkotanyi abanyarwanda muri aho nibindi kuba numwe muri mwebwe birambabaza basobanurire kuba utyo gusura asenzeza kandi yihose icyanga politike icyanga yabaruda icyanga kwisi yose cha politike inganzo icyanga cha politike kwisi yose hari hari yuko tukemera birumvikana muri Afrika ya kumya politike mwiza umusaza ukuri uyu mugabo yawe sabashigira kunote ya leta nibyo nanjye ndabemera birumvikana yego yego rata kwisi yose be umva njye umutima wanjye wahuje n'uwawe rwose kasinze n'umunsi nzayi sinze n'umunsi nzayi mukera ruda nubwo ntarahiye wenda ngo ndahire imbere yawe yego ko ndarahira nahangana imbere y'Imana sinzi ko ntabwo bizashoboka wenda ngo ndahire imbere yawe yego ko ndarahira nahangana imbere y'Imana sinzi ko ntabwo bizashoboka yego uzaye mukera ruda ntabwo byashoboka birumvikana cyane ubuza buri bitekerezo byawe nuko nagiye umutima tuba dukekereza kimwe nibyo murakoze cyane